Se mama, noneho ko mbona usa neza, bimeze bite? Ndasa neza. Urabona nambaye neza? Wambaye neza. Inkweto ze? Byose, ibintu byose bimeze neza. Ah, wow. Noneho nyine hari ahantu ngiye. Eh, hari ahantu ugiye? Ugiye se mama? Ngiye mu bashuti banjye, ngiye muri anniversaire. Eh, ugiye muri anniversaire? Yego. Mbese mama, uratanga iyihe mpano? Yego ko, dore ngiyi do. Ko ako kantu ari keza. Kano kantu ni keza, kanampenze. Ni keza byatari. None se nyine impano, iyo mpano pe ni nziza. Yego. Ahubwo nyine anniversaire ugiyemo ni abantu bameze bati? Ni abasirimu cyangwa ni abantu bari aho ngaho? Ni abantu b'abasirimu byatari. Ubwo urumva ibintu byaba inkwano binshituye ari abantu baba bameze gute? Ni abantu b'abasirimu, nawe urabyumva. Okay, none se mama, uragaruka ryari? Mu kanya ndahita ngaruka, ntabwo ndi butinda. Ntabwo utinda? Yego. Nyine ariko hari ikintu nashakaga kukubwira. Ni igikize? Nyine none se mama, nyine ariko ntabwo mwubahutse, ariko mbona ukiri mutoya, nyine ntabwo murahura n'iki ngo? Aha, umva, genda ujya mu mirimo, jya mu mirimo, nzakubwira, nta ribi. Nta kibazo. Nawe ushaka kuzigira injajwa. Amakuru ariko ni meza. Umeze neza se? Sha, nta bwiza, ndwaye amaso, ariko nubona n'ubu tunabukuru wanjye jya wijijisha, si byo se? Ndabona ukeye. Aya bantu bacya gutya, ntabwo ndatangira gutya. Umwaka ujya kwiburungusha, none nawe wiburungusha ukigira umwarabu neza neza, ariko ku mutima ntabwo njye mba meze nk'abandi bikubita amavuta, ugasanga hamwe ni icyatsi, ari gufana Kiyovu, ahandi ari gufana Rayon, ahandi mu gatuza arimo arafana Marine, mbega amakipe yose yo mu Rwanda ugasanga asa nayo. Nese chéri, ko mbona umeze neza? Ntabwo namera neza se nasa n'uriya mumotari? Uriya mumotari se, wowe uramurenze wowe. Njyewe ndenze uriya mumotari? Cyane. Ubwo ngiye mfite V8. Nari Sibyo? ngukumbuye. Wari umu Nari ngukumbuye. Hakurikizwa hari ibintu njya numva bikancaho nkabigarura nyuma. Nari Wari umwumbuye? ngukumbuye. None reka njye ngukwite story. Buriya naraye ndose, urumva? Nari ndi muri stade yuzuye abakobwa 1000, niyo ari 500, urumva, 1500, harimo n'abasore nka 600 bambaye kositimu Reka basa da. neza, nanjye ndimo muri abo basore. Ubwo se si ubukwe? Banza wumve nyine, aho wese utekereza ubukwe mwana, tutarinjira mu nkuru neza. Tubyina akaririmbo, tubyina akaririmbo, tubyina akaririmbo, ubwo nari ntegereje umugeni, urumva? Ariko byanze bikunze navuga nti umugeni wanjye ari buze atandukanye n'abo ngabo. Mbona hinjiye umukobwa w'inzobe, utari inzobe cyane, reba ukuntu usa, hita wireba mu ikanzu y'umutuku, noneho iriho agapusi ku mutwe ku ngofero. Mana yanjye, umva, nahise mbwana uyu ni we wanjye, urumva? Urumva rata, uriya ni bwa busore, uriya ni bwa busore. Urabona Gentille ngazi iwanjye aze kumbwira ngo nimugurize 50,000, ngo nyina ararembye yenda gupfa, none ubu yanze kubinyishyura. Oya, hari aho byemere, baragukwebye ruye n'amategeko. Ikibazo cyawe ubwo nuko uri kukubwira ibijyanye ntabwo uhita uvangamo ibyawe, uzi ko neza. Dore ngo arambonamo umudiyasipora, mana we. Reka ngutere story rero, reka ugiye gutya undangire ikiraka ngo kwa Peter. Peter nanyambuye, ubu se nzajya kubwira Peter ngo nyishyura kandi wanjyanye mu kazi? Yarakwambuye? Yaranyambuye nyine se. Iriya mbwa y'urutwe rwe yarakwambuye? Akorenze ukamubwira. Ewe, wewe. Turi inshuti, ariko uri inshuti Ariko se mbi. reka mbanze Uri inshuti mbi. Ntabwo njye ni inshuti mbi. Kuki utabimbwiye hakiri kare se ngo njye ngiye kumwishyuriza, none ngenzi njya kwihera? Wakora iki? Uri gukora iki? Okay, noneho reka nituva ahangaha, tuvuye ahangaha duhite tujye kumwishyuza, urumva, kwishyura amafaranga Uzi ko- nibwo wavunitse. Yabura n'icyizere nyigenderaho ni uko ari we nubashye, ubundi rero nakabaye naramanukanye nka Gatarina ya Ba danje. Petero barabambwiye. Nkajya Ba Petero gikubita mu nzu ba bitamwinjiza n'umunwe. Ba Petero barabambwiye, kuko n'uwagambaniye Yesu yitwaga Petero. Aya ntabwo sibyo ko wenda bitaba binasobanutse, ariko nta kuntu wambwira ngo njyewe umuntu ndamukoreye ukwezi kumwe, abiri. Ashyushye mu murwa, amakuru ashyushye ni kuri makeya. Nawe wigize akaradiyo k'umudugudu. Mbaza ngo inkuru igezweho ni iyihe? Noneho ndavugana uyu mugeni, ndatera ivi cyangwa ndamwakira mpagaze, ariko byarangiye nitambitse kugira ngo impande zose zigukoreho. Urabona iyo usubije umuntu witambitse gutya, hariho ukuboko n'akaguru, sibyo? Hanyuma se ko wari umpamagaye ngo duhure hano, bimeze bite? Nakubwiye ngo nari ngukumbuye. Wari unkumbuye? Nari ngukumbuye. Ibyo gusa? None. Ko ntawe iryo jambo wari umbwira nararihazi. Erega ndagukunda. Mba mbivuga mbona bitakurimo kabisa. Nari nkukumbuye, ariko hari akantu nagushakiraga. Ese wumva se ubundi wari guhera aho ngaho, ahubwo ngo uratuma ndondogora nkavuga. Ubu nari nzi ko tugiye kuta dusoza umbwira ngo bayi, nanjye nkahita mbayinga nkigendera. Ese chéri, ko utambwiye ko nambaye neza, ntabyo wabonye? Mu mutima nabivuze ko utabyumvise. Umva nyine, hari akantu nagushakiraga. Aha. Ni agakifora. Ndagafora ntaba nkazi. Ni Ntabwo agaki nkazi. nyine. Kankakubwira, uzanye biswi? Kare kare kare, umuntu w'umugabo nkawe bamugura wa biswi? Wangura imodoka. Aha nta bushobozi bw'imodoka mfite, ariko kubera ukuntu ngukunda, Imana impaye amafaranga nawe nayikugurira. Umva, mbafitiye amakuru ashyushye. Ukagira inkuru radira kwigeza akaradiyo k'umudugudu. Bitabaye uyu munsi, guhereye kuri ino saha cyangwa ejo bundi, hari undi musore tungana turi mu cyiciro kimwe nawe ugiye gupfa. Ubu se ni uwuhe kandi? Azira iki? Azira abagore yanze Iyo kureba. nkuru Sha, tukiri aho. Batazavaho na leta intwara ngo umuntu arakenyutse ngo barabivuze. Tukiri aho, Ntuze tukiri aho. Ntuze kugambana, ibintu byo gupfa ubikuremo mu magambo uvuga. Wumva akanwa Musa kawe kavuga amagambo mazima. Ndi kumukeka, ntaba ari uwo ndi gukeka niba ari we. Wikeka, mbaza amakuru nk'umuntu wari uhari, ijisho ry'umunyamakuru nari mpibere. Uyu nawe arahinda. Uwo muhungu ninde kugira ngo natwe tumumenye, tumwirinde, abakunzi bacu tubashyire kure? Cyakoze ukuntu namugira Naguciye mu inama. ijambo. Ariko wananirwe no kureba uwo bangana. Ntabwo uzi cya kigoryi cy'iwacu ngo ni Stone? Yego. Agiye gufata kabutindi, agiye gutereta gasheri umwe ufite umugabo ukubita abantu, umwe bafunze. Asana Imana, kiriya cyo bazagikuta zipfire mu myenda, nabyumvishe. Noneho hari abagabo bigize nabi muri ino minsi, ngo kuko abagabo badahari ngo bashaka kubasigara ku ngo koma nyine, ngo anakuriya agiye gukora iki? Niba byibuze uza kuvuga abagabo bagenzi be, vuga ngo udusore twigize nabi tujya kwinjira ingo z'abandi ba nyirazo badahari. Ubu Stone arongoye samuterera ku zuba ari. Byibuze se ahubwo shahu yaza gufata umukobwa we bita Jediba. Aka abagabo Si cyo bararya kibazo, si abagabo cyo barariye. Mbaza ngo mama we suzi rya jisho rye namunyuza. N'aka gasese barebana. Ameze nga noneho ngenda bireba, ndakata ndigendera ntibanandebe. Ese urumva ndafora ibikiza she mvuge ko wanguriye inyanja? Gafore ntugafore, ndanakugurira na fanta. Yego, ngiye kuvuga akantu ka nyuma. Kavuge. Niba atari kubwo nyine ndaba mpiye. Bibiliya. Tugenda. Ntabwo Bibiliya. Umva, humiriza, humiriza, humiriza kakwereke. Mpumiriza. Humiriza nyine, do. Wayagenda, ibyo bintu bisa n'ibyanyabyo. Ehe, umva. Ni zahabu? Ego, kwa zahabu gusa, wakabonye uzwi nukampenze. Oya, shyiraho, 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 karanywera subura. Karagukwira we chéri. Neza. Umva, nuko uzajya uhora ukambara. Yego. Ntukagakure ku kuboko. Oya, hari igihe umuntu agakora agiye Mfasha kugashyiramo nyine, nawe ujye umenya kumpa ke. Mwese. Shyiramo gutya. Ni ukuvuga ngo urinjizamo kariya kantu, ukinjizemo. Injizamo nawe. Aha ntureba, uhita umanura, manura, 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 aha. Ah chéri, nawe. Manura. Mfasha, agenda. Ariko se tega ntureba, ubu byabaye, uri kumva se? Aha, murakoze, se ureba ubu ngubu. Umva, njye byabaye. mpora nkakubonana. Yego. None iyo ni gift rega. Ntari ahubwo reka njye gushima Imana, sibyo? Fata. Chéri, bye rero, turi kumwe. Yego. Ese nuko unsezera? Ah, turabihindura tutari mu muhanda, nawe ntabwo bizi, uri kumva? Ariko mba nkubwiye ngo mwa urumva ngi nuwa ngo akabizu ntabwo nakaguha. Ntaribi rero, bye, turi kumwe, reka nanjye ngende, sibyo? Yego nyabu, wow. Ah, ibisa birasabirana. Stone wavuyemo amenyo se, urumva ari kurongora umuntu umeze ute? Ngira yirinze kubivuga kugira ngo ntaza kwiteranya nawe amaze kubyumva, ariko ubwo ubivuze. Yagiye areba agasamunyiga mwene wabo ahita akarongora, ni akanyamasyo kawe n'agasamunyiga. Vuga ngo uramatana. Ubu nibwo nabonye neza ko wa mugani ngo Imana ngo iragenda igafata umuntu ikamurebera uwari umukwiriye. Rasheli yari akeneye umugabo w'igitsure, ujya mu kabari umwe ufata ivide, ukimubwira ijambo rimwe ko bita akahuranye. Ufite n'andi makuru, uriya mutereba Stone kuriya ni igisarigoma buriya, ngo yikweze ngo kuri generale, ngo agira ngo kwa kuntu nk'icupa rimwe ukumva ngo uruhatari. Mwebwe muri kuvuga iki? Yamukubise Umuntu akantu. watinyutse guhagarika Rasheli mu muhanda, urumva ataramwemejeho? Sinyesi ibyo ndi kubabwira ngo agiye Yamwemeje. kuva vuba. Yamukubise akantu. Noneho hari akantu ngenda ndi makuru nahise nkora muri operation yanjye yo mu mutwe, navuze ni kubera ko basoma urubanza rw'umugabo we twari duhari twese, ashobora kuba yumvishe ko imyaka 5 wenda itazarangira. Agahita afatiraho. Ni ryari se ashaka ejo bundi? Nk'itatu isigaye se, uko biri kose agomba kuba asigajemo nk'ine cyangwa 5. Hafi aho ngaho. Ariko Mu oya. myaka Muri 5. Hari Oya, oya, 5 isubitse, 5 isubitse, harya Nyundo yavuze ngo 5 isubitse. N'indi 5. Y'ubukererwe. Gusa Ni Stone bwo mu kubivuga gutya bashobora kutazamwica, umwe muri bo agakenyuka mbere y'igihe kuko yinjiye umugore wundi muntu. Ariko noneho muri Wahega mbere Kwinjira akantu umugore. keza. Twagambanye. Ko n'ubundi umugabo we, nubwo tutari inshuti, ariko ababyeyi bacu bari inshuti, twagiye muri gereza tukamuha amakuru. Kujya muri gereza Kuba tukamuha basigaye amakuru. bamwototoye. Umva se, kujya muri gereza tukamuha amakuru, ibyo bintu uri kuvuga nibyo, ariko se reka mbanze nkubwire, reka mbanze nkubwire, Oromide, ngiye banza umbwire, iyi nkuru iramutse igeze kuri mama wa Stone yakwifata ate kumva ko agiye Ibyo kurongora se umukecuru? twibaza, duha amafaranga mama Stone se biratureba? Uzi ko muri injiji, muri ibi hwinini, ubwo se ubwiye nkuru wajya kuyibwira umuntu ufungiye muri gereza kumarira iki kungura? Azagaruka ashaka undi mugabo. Gasore yirongorera umugore wakigura igihugu. Azagaruka ashaka undi mugore. Kuba bwabamwe mwajya muri gereza, kuki mutajya no gusura ngo umuntu arebe n'ukuntu anasa Ariko se neza? sha, ugeze bari barakubuze bagahita bakurebera. Njye nta cyanjye. Abana n'abana. Nta cyaha ugira. Wigenda. By'amatiku cyana mwanjye. Karakiyona kajya unundi kagira Wasanga ubwoba. bajya wasanga bajya Mbese mubwire, Ndakumva. waretse tukazandika niba ari letter, niba izanyura ku murenge n'ari ku kagari, tukajya kuri gereza tukajya kubibwira uriya mugabo ko n'ubundi afite amafaranga, ntabwo iriya nkuru yatura nk'ibihumbi 100. Ariko uzi ko ari byo, ariko bajya bavuga ngo inkoko yaraye hanze ihinduka inkware. Urumva ko tugiye kugenda twandike letter twishyura mugabo, wenda azasohoka yishakira undi mugore. Ahubwo yanatugira inshuti ze. Reba asohotse rero, reba amafaranga afite. Ntumubwire, ahubwo twagiye, igitekerezo ni icyo, twagiye. Hari akarimbo twajya turirimba bavuga ngo araje, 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 arabyemeye, ariko n'uyu munsi barakaririmba, si ubizi se? Ibyo byo kuza se ukabyemera ni ibiki? Weho jya uba romantique, ureke kuza uririmba izo ndirimbo nanazi. Ubwo nero Eh? Nero. Ese buri gihe uzajya uhora umpa ikintu Nero. kimvuna? Shaka. None Ndumva mbikumve, ndabikumbuye. Guterura ni kimwe. Njyewe nicyo mpfa nawe. Ushaka ko Wajya ureka. nguterura? Eh. Sushuru wa Okay, reka ubwo buretwa mbukore. Ah, Ariko buriya umpaye nk'igihano kambwira ati nterura nk'iminota nk'icumi, ntakora ibikomeye, nakora ibyoroshye. Kubera iki? Byamvuna ibiro ufite, urabizi. Ibyo bintu by'ibiro uri kuzana ngo akazungungo karya ibyatsi iki? Umuntu ukunda niyo yaba angana na Mukarujanga, umuterura wumva afite nk'uturo tubiri. None se besi dukundana? Ibyo bintu wabibaza Samusuri sha. Samusuri? Karujanga. Samusuri. Reka nkubwire, cyakora reka nkubwire, usigaye usa neza pe. Uri mu bantu nyine nanjye nsigaye ntambuka nkavuga nti byanze bikunze sinigeze nibeshya, kuko iyo nibeshya gatoya simbone Jedibu hariya, nari kwita nshaka Shadibu, yenda niwe umuntu wapfa kukuyingayinga. Hanyuma se? Man, wowe uri kumbwira ngo ibiro ngiki, ngo nyishyurira gym. Sinakubujije ibyo bintu bya man. Hari umukobwa uvuga man? Man se, man, man. Ugomba gukoresha shu. Nuko mba mbona na be. nazi ibya chéri, nakubeshye pe. Mba mbona nazi ibyawe. Nyishyurira gym nimba usigaye ubona mfite ibiro byinshi, hari icyo bigutwara? Nese ikibazo ni gym? Ni gym nyine, inyishyuriye nanjye njye kuri size nk'abandi Ahubwo bakobwa. ikibazo ni uko wumva ibintu nabi, uri kumva? Ubwo Wumva ntacyo ibintu nabi. utanyeretse. Nyine ngewe iyo ubundi iyo mbere yo kugira ngo ukubite agatoma kaze kumvikana neza, ugomba kubanza nkagukubita kuri high level y'uburakari. Urabona nk'uko ukuntu umeze, noneho mbaza ngo nkuhamagariye iki? Mpamagarira iki? Iyo uhera aho ngaho si byari kugenda neza, reko nawe witumbishije. Uburakari. Wirakaje, ubu uzi ukuntu uno munsi ugiye kugenda neza, biraterwa nawe. Ahubwo ubwo uzi ukuntu unsebeje ngo ibiro byinshi? Ariko se kutinda kubira umunsi navuze ko wazanye ibinure byo ntibizaba ikibazo? Ubwo se kuri kumbwira Basi gutyo byirengagize. tutari abana, Ngaho iyo tubana mbabarira. nkakubitamo ibikoma, Shu, ubwo mbabarira. ibiro bikajya byaba ibiro, noneho uzavuga? Igikoma se nzakigwa ko uzajya unywa wine gusa, cyangwa ahantu uzajya ntabwo wazi? Wine. Isukari izajya inywa umukozi, umwana anywa amata, wowe uzajya unywa wine gusa. Ubwo nzaba ndi konsa iki? Ntushaka nunamwonsa, hari amamashini yaje bamenamo amata konsa abana. Ariko izi urwego mba nkubonaho ntabwo ari hano hafi, kwa kundi umuntu yambara ikanzu yayikuramo bikaba birarangiye. Wowe uzambara ikanzu tujye kurya wambaye ikanzu, turyame wambaye ikanzu, ujye ubyuka wambaye ikanzu, kandi amakanzu atandukanye, si ubyumva? Ntureba se? Bo tukiri aho ngaho ntanabyibagirwa, urumva ntanabyibagirwa. Baza ngo ufite iki rero? Ufite iki se chéri? Uri kuntera amatwi. Ah, mpano y'Imana sha. Ubundi wowe nicyo ngukundira. Yego, wese unkunda. Mwa, yo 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 yo, ni ukuvuga ngo akureba kari mu nzozi zanjye, aka kantu kakaba mu gituza cya Burahamu. Ujya wumva ibice by'ifeza byari bituye mu rusengero umwami nuza uriya mwami w'Abisiraheli yubatse, uwo bita kari kunjabuka we, ariko nyine wumve ngo ibyo bice. Salomo se? Salomo. Mbaye kuremba nk'ukoze mu mufuka, urumva? Uwo nguwo. Dore ngaka, aka ngaka, ikigirwamana cyitwaga Bayali cyarakarebye kiravuga ngo bitewe n'agaciro nkubonana sinakwambara. Ako kantu rero ikirwamana cyanze kwambara niko ngiye kuguha. Nawe rego uba wanzirikanye Mana, ndabikubahira pe, Nyine ndanabigukunda. kugira ngo unabibone n'ukuntu kano kantu nkubaha, ntunakambare turi kumwe, uze kukambara ugeze mu rugo. Umuntu se Sibyo? wampaye ke, nshaka ke Banza akusishira wumve. uragira ngo mwambikwe nande? Njya kukagura bampaye amategeko, baravuga ngo kugira ngo ukamwambike muri kumwe ni ikibazo, ahubwo kugira ngo yumve ubwiza bw'aka kantu niwe uri bukiyambike, agafungure, arebe na technique y'uburyo bagafunguramo. Rero nanjye nk'umuntu urwaye gift nguhaye ikizami, ntituzahura ukambaye, sibyo? Yego, ngaki. Cyaza unkoreye surprise. Oya, ibi ubona ni nko gufata ugacira mu nyanja. Chéri, ni n'akazahabu, ntabwo gacuya. Yego, njyewe nagenda nkagura ibintu bicuya? Susi kaba kambere. Mwana wa mapepe, ntabwo bibaho, njye mba mfite ubwenge we, uri kumva? So rero enjoy, urumva, nugera mu rugo wicare ukigeho, ntugafungura nabi karagutamaza, kuko iyi ni or ntabwo ijya icuyuka, kandi gufunguka nabi nabyo ntibikunda. Bisaba ngo witonde ugafungure neza, sibyo? Cyaze bantu usigaye nkunda. Njyewe mwah, ni ukuvuga ngo urukundo rwo nta nubwo rugisobanuye ibintu byacu, ubu narakwihebeye. Sha, ubundi niwe mu chéri muri iyi si pe. Shu, Ntabwo nzigera nguca inyuma, ubu se n'iki naba nakubura? Ubwo ubikoze nyine nanjye ubwo naba nkubonye. Sawa, bye Rukundo. Bye mukunzi Mwe mwe. mwiza. Mwe, wow, mwana we, mwana we, sinjye ngiye, mwana we. Uyu mwana ko yatinze gutaha koko, byamugendekeye gute? Muhamagare, muhamagare. My mom. Uzi ko nari ngiye kuguhamagara wa kantu ko watinze? Nyine oya, ariko soma singiye mu kanya, ubwo ninze cyane. Ba wibebeje, genda. Nyine mva nkubwire story, nari nagiye kureba umu chéri wanjye mama, ni umuhungu munini Reka da. w'amaso manini, w'igikara, mwiza ku buryo Washyushye. utabyumva. Shaho. Nyine none se mama, wowe uri mu rukundo wawe umeze ute? Mbwira nawe uri mu myaka nk'iyanjye ukuntu wari umeze. None se ubwo uwo muhungu afite gahunda ifatika? Ntabwo ari twa duhungu tuza tubeshya abakobwa? Wapi mami, wapi pe, ni umuhungu witonda, ndamugutuye. Umva, maze uzi ari romantique, yaranteruye, umva ibintu bimeze neza, ari gushaka kunsoma do, maze yampaye n'akantu. Reka ndebe. Do mama, si keza? Aka ngaka se? Kano kantu? Yego. Kano kantu se ko mbona wagira ngo hari ahantu nkazi? Kwazese kandi. Aha ntacyo, utuntu turasa chéri. Naribi uwo muhungu se, mana yanjye, ni uko munyereka pe, bine y'amatsiko. Ntabwo wabyumva mama, ni umusore mwe, ninkubwira mwe nawe ubyumve ko nashyizeho vi. Ngaho munyereke ndebe. Ni mwiza, umva, maze twenda no kujya iwabo. Zana ndebe uyu muhungu. Ako mana yanjye koko, uyu muhungu yaranterese ndamwanga, uyu muhungu ni indaya koko. He, ko mwandaya mu mwateranye muri gutera story z'abagabo banyu? Waje ryari? Banyeshwe nyeshwe, ibintu mwari murimo sinabyumvise. Ya hirya kwanza mbarebe neza. Daddy. Chéri. Ntabwo ntunkoreho, ntunkoreho, amabi yanyu nayumvise kuva hasi kugera hejuru, nuko abagabo banyu ni bamwe he. Ariko se mada, usigaye usangira umugabo n'umwana wawe? Oya, nuko mvuze kuri. Ariko nuko rero mwaricaye murarya ibyanjye, inzu zasenyutse, ibiki, ngo ndafunze, ngo ntabwo nzongera kugaruka. Nuko mwari mwarabyishyizemo rero, nagarutse, nagarutse noneho. Niko muko sigo kompeta nyine na mama wawe. Ayayayayaya, nese mada, wumvaga ngiye guhera hariya? Wabyumvishe nabi ariko. Umva noneho, reka nkubwire, naje nishaka nongere nsubireyo. Ndashaka ngo uwo muhungu, si umbwire ndi mbwire wowe ko numva mwese undi muri bamwe, ndashaka uwo muhungu aza aha ngaha, menye umuntu waje kunsenyera urugo. Murabyumva neza? Urabyumva neza wowe? Urabyumva? Urabyumva agakobwa we? Yego papa. Aza aha ngaha mubone, ariko nijye nawe, nijye nawe. Shira telefone yawe. Muba mubiziranyeho do n'ukuntu muba munyuranamo muhana amatelefone. Reka mbabwire rero, ndashaka uwo muhungu umuhamagare, muhamagare vuba vuba, muhamagare se ko mbona. Alo, bubite none se chéri, nyine uko ngushaka hano mu rugo, waje tukaganira, ye ukareba n'ahantu ntaha, hari icyo bitwaye? Ye ndi mu rugo njyenyine, nta kibazo nyine, mu rugo bagiye ntabahari. Ngo naguhazi harya, ntabwo nakurangiye amerekezo y'ahantu ntuye. Nyine uraza wagera kuri cya giti gutya, ntacyo nuhagera, nugera kuri cya giti umbwire mpite nza nkurebe, nta kibazo. Shubaye banguka, sawa. Zana telefone utaza kongera no kumuhamagara. Zana nawe iyo ngiyo, zana nawe iyo ngiyo. Gusa ikintu ngiye kubabwira cyo ni ubwa mbere n'ubwa nyuma mugiye kumubona mu maso yanyu akigera aha ngaha.